Jesus. Ese mu by'ukuri ikibazo ufite ni ikihe, Leya? Ubu nta kibazo mfite, Kiri. Ubu ndishimye, ndanezerewe, nta kibazo mfite. Utakimbwiye ntabwo rwose nakimenya. No kuba utazi ikibazo ufite nabyo ubwabyo ni ikibazo. Urakoze cyane, ndagushimiye. Kandi ukaba urarakaye nkaho ndi mu mutima wawe ngo umenye ikibazo ufite. None se Kiri, ubu ko nakubwiye ngo uzampe lift unjyane iwacu, warabimpaye? Ese narayikwimye? Icyo nacyo ni ikibazo nyine. Iyo mpakanira bikagira inzira se, uzi guheza umuntu mu gihirahiro ntamenye niba waramwemereye cyangwa waramwangiye? Ariko ntarirarenga, tuzagenda. Kiri, aho kumpa amasezerano utazasoza wayareka, nkamenya ko ntabyo uzakora, nkaniyakira. Kandi ugira amahane wa mukobwa we. Ko ntigeze nkubwira ko ntazabikora, kuki umpatiriza kuguhakanira? Kuko nkuzi. Ubu se ndakuyobewe? Wasanga ukunze atari byo rero. Ndakuzi, wowe wibihakana. Uri wa muntu wirengagiza ibintu kandi ubizi. Ko numva uri kumbeshyera? Kubeshyera? Nkubeshyera iki se? Ubu se tuvuge ko mu gihe cyose tumaranye hari icyo ntakoze ngo nkwereke ikiri ku mutima wanjye? None se navuze ko hari icyo ntabonye? Ukibonye wakoze iki? Ni iki kintu mubibaho ntakoze ngo nkwereke ko ari wowe musore wenyine uri mu buzima bwanjye? Aha. Wivuga ngo aha, subiza. Mbwira icyo ntakoze kugira ngo ubone ko ari wowe nshaka. Sinateye intambwe 99 ngusanga? Kuki wowe wananiwe gutera imwe gusa isigaye? Ibintu byose bikemurwa n'igihe. Reka dutegereze, igihe kizabitubwira. Igihe se kirikoresha ko gikoreshwa n'abantu? Cyangwa nzaca umuco n'iyi imwe nagusigiye nyiterere? Niba nta mategeko abihana, nayo wayitera da. Ari, waretse kungira utyo koko? Ubu ntubona ko umutima wanjye ugurumana kubera wowe? Wagize imukanzimiza uyu mutima, ko ari wowe utunze amazi yawe uzimya. Ariko Leya, nuko nshobora kukubwira ukababara, ariko nawe mbona unsaba ibintu byinshi. Hari icyumweru cyari cyashira tudasohokanye ngo dusangire? Ese nanjye nkubaze Kiri, iyo twasohotse ko ungurira inkoko, ukangurira fanta, ubundi ibyo njye nananirwa kubyigurira? Wampaye icyo ntabasha kwiha, wenda ibyo bindi ukabireka nkajya mbyishakira. Ubwo icyo utabasha kwiha ukeneye ko nguha ni iki? Jesus! Chop rice, chop rice. Chop.